yakoreraga umukire waho witwa Gadi ariko uko bisa kose n'abamaze gupfa bose sibo wowe wenyine nta bwishingizi bahabwa amakuru y'urupfu rwa Rashid Gashumba y'imyaka 39 y'amavuko wapfuye yishwe n'ipinerari mu guhaga rikamuturikana agahita atakariza ubuzima byabaye ku isaha n'iminota 35 zo kuri uyu wa gatandatu tariki 6 z'ukwa gatanu 2023 ubwo yarari muri aka kazi ko gukora amapine asanzwe akorera umushoramari witwa Gadi ukorera Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kimisagara. Iyi mpanuka ikimara kuba abaturage bagerageje guhamagara imbangukira gutabara ngo izitabare bwangu ariko abaganga bahageze basanga yamaze kuva kuri isi ya Rurema niko kwikubura barigendera. Bamwe mu babonye iby'urupfu rwa nyakwigendera bakoranaga nawe aka kazi ko guhoma amapine mu gahinda kenshi bavuga ko ari intimba n'ishavu kuri bo ngo kubera yuko urupfu rwa nyakwigendera wishwe n'ipine yahagaga bibakoze ku mutima. Umusilamu ipine tutangiye kuyihaga rero yarangiza kuyagara umwe arangiza kuyikuramo ayishyira hari ari masaha atatu yareba ko irimo irava yahise iturika ahita arangira. Umuvandimwe yari ari guhaga ipine mo hariya ayivanyemo agiye gusuzuma neza kugira ngo arebe ko nta mwenge ifite itava arangije iramuvuka ngaturika se birangira. Ubundi njyewe kuva nagera hano Kigali kandi mamaza nk'imyaka nk'icumi namubonaga akora amapine niko kazi yari asanzwe akora. Ubundi ukuntu byagenze ipine yayikoze amaze kuyikora arayihaga kuyihaga ijante hari ahantu ngo yari ifite ikibazo barayigorora akimara gukoba itakanyondo nibwo rero izishwanyoka ibiramufashe kuriya n'ubwonko buhita busangira ahantu hose biratubabaje mu mwanya biratubabaje kuko uriya ni umuntu n'ubundi twahoranaga igihe cyose ni nawe twanakoreshagaho rwose none dore nyine umukanishi wacu aragiye nta kundi Imana imwakire mubayo barimo barahaga amapine noneho iza kumushwanyukana. Icyakorwa nuko wenda hazajya bazana nk'ayo mapine urabona hari ipine bitujuye nk'ubuziranenge bakaba deni hari amapine aba yarashaje noneho bakazana bakongera bakayaremamo andi manuzi bakayaremamo tuno tuntu two hasi amano yaje bakayarema amano ariko yarashaje amano bayavanye mu ruganda yarashijemo bakayarema amandi mano nuko wareba ipine ukagira ngo ni nshyashya hari mu by'ukuri yarashaje akeka ubwo buryo ntabwo bakwiye gukoresha kuko ntabwo bwujuje ubuziranenge. Bazishaka akantu kazi kandi ibiro bigiye mu iryo pine niyo bizajya bitatera impanuka. Urakeka ko guturika biturutse ku kuba yahazira ipine nta mashyaka icyo washyiramo mu iryo pine nandi bizi kureba kereza ufite akantu kararengeze umwuka ujyamo bakajya bagushyiramo ariko icyo urenza cyangwa ukagabanya igihe bazashaka akantu kagire ni ipine yarengeje garantie. Urupfu ubundi rwamutangiye ejo imodoka yarahiye barayizimya biranga niyo wazo kizimya mwoto ntiwayizimije wenyine arayishobora none ndebera ahubwo arimo akora n'indi atobotse nayihise imwica ni ikibazo. Urupfu rwe buriya nk'impanuka rwananunguye cyane ahubwo njyewe mumenya hashize nk'imyaka nka 12 akora amapine ubundi twakoreraga hano desantere tugiye ku Kinyoni we aguma hano Nyabugogo ibyabaye ni nk'impanuka nta buswa burimo kuko n'ipine yahagaga ni nshyashya yakoreraga umukire waho witwa Gadi. Aba bakomeza bavuga ko ikibatera ishavu n'agahinda bagaheraho batabaza inzego bwite z'ubuyobozi ngo ni uko bano bashoramari baba bameze nk'ababanyunyuza ngo dore ko babakoresha aka kazi ndetse bagahura n'impanuka za hato na hato zo guturikanwa n'aya mapine bakava kuri iyi si ya Rurema imiryango yabo igasigara yangara ngo bitewe n'uko aba bashoramari nta bwishingizi babashakira. Kereka habayeho nk'ubwishingizi mutuvugane hakabaho ubwishingizi bw'abapineri kuko mubona ko impanuka zabyo zihoraho umuntu yakicwa n'ipine akagira ikintu kimurengera ariko uko bisa kose n'abamaze gupfa bose sibo wowe wenyine nta bwishingizi bahabwa. Akazi dukora akaba gatugomba kuba ufite asansi cyangwa ufite rama guturikanye gutya wenda byakugira akamaro kuri wowe. Twifuje kuvugana na Gadi wari umukoresha wa nyakwigendera araruca ararumira iyo aza kutwemerera kutuvugisha
twari kumubaza ingamba afite mu gushaka ubwishingizi bw'abasigaye kugira ngo nuzahitanwa n'izi mpanuka nubwo tutabimwifurije byibura umuryango we uzabashe kugobokwa ariko ku ruhande rwe yirinze kugira icyo dutangariza ngo kuko nta kanya afite ko kuvugana n'itangazamakuru. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara bwana Karisa Jean Soveri mu ijwi rye atangira avuga ko kuri bo n'abari agahinda gihombo turababaye turafata mu mugongo umuryango we ariko nane tunashishikariza abantu bafite za business ko bakwiriye kugana ibigo by'ubwishingizi kuko iyo aza kuba ari mu bwishingizi umuryango we bari kugoboka ariko urumva n'impanuka yabaye kandi niyo mpamvu n'impanuka ziteganyirizwa mu bigo by'ubwishingizi. Nk'ubuyobozi mureberera abaturage hagiye gukorwa iki? Tugiye kwihutira kuganira dufatanyije na PSF cyangwa se urugaga rw'abikorera duhure n'abafite izo business tuganire tubumvishe ko bakwiriye gushakira ubwishingizi abakozi babo bakagana ibigo by'ubwishingizi kuko ni ngombwa kuzigamira kuko ntumenya aho impanuka itera iturutse. Ubwo twakubukaga aho iyi mpanuka yabereye urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bari bakomeje ibikorwa by'iperereza mu gihe hari hagitegerejwe imodoka yabugenewe kugira ngo itware umurambo wa nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro ubundi abe yashyikirizwa umuryango we bamushyingure. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Umushoferi arangije arasohoka ajya gushwara n'abakarasi. Umubyeyi rero kwako umwana we yararwaye akeneye gutaha aravuga ati reka iki gihombo ngitange. Umushoferi abonye undi mugenzi ati mugomba kwegerana kandi turi kubyigana nkashyiramo undi muntu. Agira ngo umutendeke. Yego. Ati nima mutabyemeye mumvire mu modoka turava ati ntayo tuvamo. Aranje atakinga dusiga maragenda. Nabagenzi bari bateze imodoka bavuye mu mujyi wa Kigali bagiye mu karere ka Musanze aho bateze imodoka y'ubwoko bwa Toyota Avensis ya Lift Plaque RAG 629A ariko ngo babazwa n'ibyo bakorewe n'umushoferi wari utwaye iyi modoka ngo kuko baje gushwara n'abari barimo kumupakirira ubwo bari baparitse muri station izwi nka Rubisi iri imbere y'amarembo ya gare ngo bakaba bageze muri iyi modoka ku isaha y'isaa moya zishyira saa mbiri z'umugoroba yashwana n'abo bakarasi bapfuye inote y'igihumbi ngo agahitamo gusiga aba bagenzi mu modoka akigendera kugeza ubwo twahageraga ku isaha y'isaa yine z'umugoroba bamwe mu bari bari muri iyi modoka agahinda ari kose ariko barimo gutabaza. Ndi kujya Musanze mu nama tugera hano njye n'amafaranga nayishyuye hanyuma tumaze kwishyura no kugira sinzi icyo apfuye n'abapakiza ku mafaranga ugasaba kugira ngo tube ariko tuyongeramo ngo byanze rero tuvuze ati bimaze amasaha menshi dore kuva saa moya kugera saa yine zirageze niho twabuze umushoferi twabuze n'igikapu nyibonye none aha yohereje ndi kugira ngo akime cyane kiri muri buti ubwo rero turategereje ko leta yagira icyo idufasha kuko ntitwari twateguye aho kurara ntitwari twateguye iki n'iki niyo mpamvu dutegereje. Wari ugiye Musanze uvuye he? Mvuye i Nyamagabe. Kuko mutagiye gutega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange zari zarangiye tuza gushakira hano ku ruhande nangeze hano asama zirangiye tuza gushakira hano kuko basanzwe bapakira nk'uko nguko nayo isanzwe njyayo rero nzi ko ari ibisanzwe ubwo bibaye ikibazo. Bari babishyuje amafaranga angahe? bitanu. Mu busanzwe taxi mu kwasiteri mwishyura angahe? Cya 993. Twege twinjiye mu modoka batubwira ko ari 5000 tujyamo nta kibazo. Tugiyemo umushoferi yagiye avugana n'abakarasi bananiranwa kumvikana ibiciro ngo haburagaho igihumbi umushoferi aba aravuze ngo ntacyo abahaye abakarasi na bati ntabwo muvanga kwako inyuma hari umubyeyi ufite umwana ahita avuga ati rero reka ntange igihumbi nta kibazo tugende. Umushoferi arangije arasohoka ajya gushwara n'abakarasi. Umubyeyi rero kwako umwana we yararwaye akeneye gutaha aravuga ati reka iki gihumbi ngitange
arangije aragitanga agitanze umushoferi abonye undi mugenzi ati mugomba nyine mugomba kwegerana kandi turi kubyigana mpashyiramo undi muntu agira ngo umutendeke yego ati nima mutabyemeye mumvire mu modoka turava ati ntayo tuvamo arangije atakinga dusigama aragenda kuba naje hano samoye nari mfite akazi niyo mpamvu nemeye gutanga ibihumbi bitanu ntago nyobe ko ari niza bibiri zari kungezayo rero nemeye gutanga ibihumbi bitanu kugira ngo nihute ariko nizi isaha gahunda zanjye nari mfite zapfuye twifuje kuvugana n'uyu mushoferi rero twaye imodoka kugira ngo tumubaze icyamuteye gufungira n'abagenzi muri iyi modoka kuva ku isaha y'isamoya kugera ku isaha 4:25 araruca ararumira yirinda kugira icyo adutangariza ibi byatumye tuvugana na bamwe mu bayobozi b'urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro rura badutangariza ko iyi modoka bagiye kureba ibijyanye n'imyirondoro yayo nyuma badutangariza ko iyi modoka ifite uruhushya rwo gutwara abagenzi ibizwi nka autorisation de transport mu ndimi z'amahanga ariko ngo ibyakozwe n'uyu mushoferi agomba kubikurikiranwa aba bagenzi baje kwiyambaza polisi uyu mushoferi ku isaha 4:25 arongera aragaruka aca bugufi asaba imbabazi bano bagenzi yemera no kubategera indi modoka igomba kubatwara ibi byatumye twongera kuvugana na bamwe mu bayobozi barura badutangariza ko nubwo abategeye imodoka ariko ibyakorewe aba bagenzi bidakwiye ariyo mpamvu bagiye kubikurikirana mu buryo bw'imbitsi ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'uru rwego rushinzwe kugenzura imirimo imwe n'imwe ifitiye igihugu akamaro rura ntiyabasha kwitaba telefone yacu kugira ngo tumubaze iki imodoka yaba iteganyirizwa mu rwego rw'amategeko ariko ubwo bazagira byinshi badusobanura kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataka ikibazo cy'izi modoka z'amavatiri zipakirira muri sitasiyo ya Rubisi ntago ari bwo bwa mbere kivuzweho n'abagenzi ngo kubera yuko rimwe na rimwe iyo batibwe n'aba bakarasi bibwe na bamwe mu bashoferi baba batwaye izi modoka ku bijyanye n'igiciro bizamurira uko bashatse bagasaba ko izi modoka zakagombye kugenzurwa mu buryo bwimbitse cyangwa se bakaba banashyirirwaho gare yabo yihariye mu rwego rwo kugira ngo bazajya bashaka kujyana n'izi modoka zizwi nka prive mu ndimi z'amahanga bajye bagenda bizeye umutekano wabo BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.